Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ibanihatsi yanditswe na Luka. Izo nyagasani. Muri icyo gihe Yesu yinjira mu ngoro y'Imana, tangira kwirukanamo abacuruzi. Ababwira ati, haranditswe ngo inzu yanjye izaba inzu yo gusengeramo. Aho mwebwe mwayigize ubuvumo bw'abambuzi. Buri munsi yigishirizaga mu ngoro. Abatware b'abaherezabitambo n'abigishamategeko kimwe n'abakuru b'umuryango bashaka ukuntu bamwicisha, nyamara ntibabone aho bamuturuka, kuko rubanda rwose bari bamuteze amatwi bitaye cyane ku byo yavugaga. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Muvandimwe Yesu Kristu nakuzwe, teraniye hano kugira ngo dusenge, dutege amatwi ijambo ry'Imana kandi duture n'igitambo cy'Ukaristiya. Maze kumva mu isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'Abamakabe, abamaritiri ba Isiraheli, avuga ko aribo bamaritiri ba mbere barwanye urugamba rw'ukwemera kubera abapagani bari barubashoyeho. Abapagani aribo Bagereki baraje bazana imico yabo ya gipagani, hanyuma babwira Abayahudi bati nukureka isabato, nuko bakubwira bati ntukajye gusenga ku cyumweru, ujye mbese wirirwa wicaye hano, uba ugiye kumara iki? Harangiye wabana n'abantu bameze gutyo, umuntu utemera kwa mbese yakubuza kujya gusenga kubera ko yakumva ko ari uguta igihe. None kandi bababuza kwigenyesha. Kwigenyesha wari umugenzo bakoraga ugaragara ko Abayisiraheli ari abo mu bwoko bwa Aburahamu, ni ukuvuga ubwoko bw'abemera. Cyari ikimenyetso cy'ukwemera bari bafitiye Uhoraho. Kandi na none babaca ku isezerano bari baragiranye n'Uhoraho. Natwe hari amasezerano twagize muri batisimu, amasezerano tugomba gukomeraho, guhora tubungabunga iteka ryose. Hagiramo n'uwashaka kuyaducaho, tukaba mbese natwe tugomba kurwana intambara. Rero ishyano rero riza kugwa ubwo mbese aho bagira ikibazanaga ikigirwamana bagishyira ku rutambiro mu ngoro y'Uhoraho. Ingoro barayihumanya. Rero shyiraho n'itegeko, bavuga ko mbese umuntu utazasenga icyo kigirwamana kandi utazakurikiza mu mategeko ya gipagani azicwa. Hanyuma abantu benshi mu Bayisiraheli nuko baragwa bakurikiza iryo tegeko. Kwemera bari bufitiye Uhoraho barakureka, dini yabo barayisiribanga. Nuko rero mbese bimeze. Bavandimwe, natwe igihe ni igihe cyo kwibaza, ese haramutse habayeho ibitotezo twabyitwaramo dute? Niba hari umuntu waza turusha ububasha hanyuma akavuga ati ibi ngibi ndabyanze, nanze ko mbese usenga, akaguteka kwihakana ukwemera kwawe, hanyuma bajya gusengera mu yandi madini cyangwa se baje kubasengera akababwira bati kugira ngo twemerewe kugusengera nuko banza gukuramo iyo shapure ndetse ukaba wanayitwika? Nuko rero harimo ababyemera kubera mbese yamagara asaza kugira ngo wende bamusengere ngo arebe ko yanakira, kandi ntanakire kubera kose wagifata ibintu by'abandi ukabisiribanga ukagenda gute? Bavandimwe, rero hari imico nyine
nigenda iva hirya no hino iyo mico kagenda mbese iyo itokoza umuco wacu wa Kiliziya Gatulika umuco w'ivanjiri ngo buhadutse ngo ibintu by'ubutinganyi u Rwanda wenda ntago birakomera ariko rero abazungu bagenda mbese bayikwirakwiza hirya no hino nuko nyine bakemera ko abahuje ibitsina bashyingiranywa umugabo ku mugabo bakagenda bakajya hariya igihugu kikabasezeranya ngo bashyingiranywe abane mu rugo rumwe agiye bibaho sanga umukobwa nyine n'umukobwa ati twebwe n'uburenganzira bwacu dushyingiranywe ntibadusezeranye ubu rero amahanga agenda ndetse yose ayotse igitutu Kiliziya Gatulika ngo niyemere ngo igisezeranya abo batinganyi nk'uko babita nyinawo ngo nyine umugabo n'umugabo aze gusezerana ngo babane mu rugo rumwe ni amahano ariko kandi kaba nyine n'ibihugu byari bifite umuco wa Kiliziya Gatulika ibyo muri Argentine noneho ukabona rwose abantu bafashe iya mbere bagiye mu muhanda bati ni uburenganzira bwacu dusezerane ariko muri Afurika turacyafite umuco n'ejo bundi muri Kenya barabyanze baravuga bati nta mugabo ugomba kurongorana n'umugabo ngo umukobwa ngo arongorane n'umukobwa ati iryo shyano rwose ntabwo tugomba kuryemera mu gihugu cyacu hari nanone amanyine iyo mico mibi y'amahanga yo gukuramo inda bakavuga bati umuntu agomba gukuramo inda igihe yabishakiye ni uburenganzira bwe kandi nyine gukuramo inda ni ukwica kwica umuziranenge itegeko ry'Imana riravuga riti ntuzice umuntu atangira kubaho igihe mbese akimara gusamwa umuntu agisamwa ari mu nda ya nyina batangira kubaho ubwo mbese aba ari urusoro rw'ibyo ari byo byose ibyo byose niho umuntu atangira kubaho niyo mpamvu mbese iyo mico tugomba kuyamagana mbese n'indi n'indi igenda mbiza itukuza ukwemera kwa Kiliziya Gatulika ndetse n'intuza n'uburyo bwo kuringaniza imbyaro ngo ubu bwateye bwa kizungu nyine ngiyo imiti ngibyo inshinge ibyo byose ni ibintu byaje ariko kandi twebwe muri Kiliziya Gatulika dufite uburyo bwo kuringaniza imbyaro uburyo bwa kamere bugendanye mbese n'ishusho y'Imana yaturemanye umugabo n'umugore bakaba bagomba kumvikana kugira ngo mbese babashe kuringaniza imbyaro Kristo Yesu akuzwe uyu yose rero ni imico yari byo byose ntago turwanya gahunda z'igihugu zo kuringaniza imbyaro byari byo byose twebwe abagatulika twimirije imbere uburyo bwa kamere noneho nabo tugafatanya nabo muri ubwo buryo biyemeje nyine uko abantu rero nyine niyo mpamvu bagomba nyine gukurikiza ubwo buryo bakarwana intambara kandi uburyo busaba ubwumvikane bw'umugabo n'umugore mugiye kandi ubwo bwumvikane tugira turimo tubuvuga hirya no hino usanga ari induru gusa umugabo n'umugore batumvikana ariko cyane cyane abagabo kabona ko aribo banangiye umutima nuko kabona ko mbese ari ikibazo ariko nibwo mbese Kiliziya Gatulika yemera Kristo Yesu akuzwe rero ni imico igenda iza iyototera umuco wa Kiliziya Gatulika ushingiye ku ivanjiri nuko umuco w'ubwitonzi umuco mwiza w'urukundo umuco mwiza wo koroshya no koroherana umuco mwiza w'ubwumvikane aho abantu bari bakagerageza kumvikana bagashyira hamwe uwo muco mwiza rero niwo tugomba gukomeraho bavandimwe rero bariya mbese abenshi baraguye wa muntu we natwe mbese n'ukwibaza ese igihe hakomye gatoya
ateye ubwoba se tubyitwaramo dute aho mbese ntibita mbese dutukwemera gatangira ukijujuta gatangira ukiyenza gatangira mbese nyine ukaburepfo na ruguru kandi cyo giye mbese byo byagenze gutyo feri ya mbere ni isengesho Kristo Yesu akuzwe kegera rwose nyagasani Yesu Kristo kaza hano kavuga kuti mfite ikibazo ibazo birakomeye ese ngomba kwitwara nte nyine muri ibibazo kugira ngo nkomere kukwemera kwanje kuri nyagasani Yesu Kristo kukwemera kwa Kiliziya Gatolika no rero ariko nubwo benshi nyine bahakanye kwemera kwa Kiyahudi kw'idini yabo habonetsemo bamwe bayobowe n'umugabo witwa Matatiyasi aribo babanyakumakabe baravuga bati ntibishoboka iri shyano ntabwo tugomba kuryemera mu gihugu cyacu no mu idini yacu barahaguruka bavuga bati tuzarwana kugeza mbese kuwa nyuma bavandimwe rero ibyo arebye byose iyo umuntu yafashe urugamba rw'ukwemera nyagasani Uhoraho aba muri hafi aramushyigikira nabo rero Uhoraho ntabwo yabatereranye yarabarwaniriye hanyuko baratsinda uyu munsi twumvishe arimo bahimbaza intsinzi rwose kandi yari yo koko niho bikubwerekeranye n'intuza niyo ntambara igihe abo banzi barabamenesha rya shyano mbese gikigirwamana bari kubararihirika bararijanjagura mbese ni uko nawe ubungubu utashye ibiwanyu baterekera cya bindi byose byabicuma baterekeza ukagenda ukajanjagura nuko agira gute kavuga kuti naje nuzuye roho mutagatifu turabonana shitani turabonana nuko witwaje nyine roho mutagatifu akagushyigikira ushyize imbere mbese nyine umusaraba ibendera mbese ry'umukirisitu hanyuma iryo shyano ukarijanjagura abantu hanyuma akagufasha rwose gusenga nuko ubwo ngubwo ugakura mbese shitani mu rugo iwanyu gutyo gutyo kavuga kuti ntakundi wenda n'umubiri wanjye niyo wapfa nkarokora ubuzima bwanjye bwo mu Mana ntacyo byaba bitwaye Kristo Yesu akuzwe waduha imbaraga nk'izo ngizo ariko rero mbese tubyiyemeze kandi tubyikomezemo nuko rero twumvishije mbese bishimira ko batsinze hanyuma bongera kugaruka mu ngoro ingoro barayigangahura ayikuramo mbese ya mahano nuko bongera gutura ibitambo batura ibitambo byo gushimira Imana kubera ko yabafashije muri urwo rugamba barayisingiza koko biba umunsi mukuru Kristo Yesu akuzwe je natwe nibyo dukora rwose muri buri gitambo cya misa kuri buri cyumweru ubwo mbese duhimbaza umutsindo wa Kristo ku rupfu umutsindo wa Kristo ku cyaha Kristo Yesu akuzwe nanone kandi tugahimbaza umutsindo w'urukundo ku rwango kwango mbese twa tugomba kurusezerera tugahimbaza umutsindo w'ukwemera ku bintu bya gipagani umutsindo wo guhanira ubutungane ibintu mbese nk'ibyo ngibyo nuko nguko ni nyine duhimbaza umutsindo uko rero buri mwaka mbese bagahora bakora umunsi mukuru bibuka aho nyagasani yabakuye natwe rero je twaje mu misa tugomba kuza gushimira Imana tukibuka aho yadukuye tukibuka naho atugejeje ngumbe se kuba turiho ku bwa nyagasani Yesu Kristo inteni nawe wavuze ati tutari kumwe ntacyo dushobora kwimarira nuko nubwo bwose ibibazo ari byinshi cyane ingorane iki mu rugo mbese bitagenda hari kumenye ko mbese nyagasani Yesu Kristo ariwe uguhagaritse hanyuma rero ukaza kumushimira ariko no kukomeza kumusaba imbaraga kugira ngo mbese umukomereho ubuzima bwawe bwose vanimwe rero iminsi mikuru natwe turayigira genda igaruka buri mwaka tukiziza umunsi w'abatagatifu buri mwaka tukiziza umunsi wa Bikira Maria ajyanwa mu ijuru kuri 15 buri mwaka tukiziza Noheli
rimwaka tukiziza pasika aho hose mbese na hantu twibukira ko nyagasani yadukuye ahakomeye akatugoborera umukiro umukomokaho byari byo byose ijambo ry'Imana yatubwira ngo mbese nubwo hariho imibabaro myinshi cyane hano muri iyi si ngora niki ariko mbese kuzo ridutegereje ntaho bihuriye ni kuzo ry'ikirenga niyo mpamvu rero tugomba gucika intege muri ibyo byose tugomba guhora twihanganye dufashe kuri nyagasani Yesu Kristo tukamuhereza akaboko kugira ngo adukurure noneho atugendeshe mu nzira ze arizo nzira Yesu mukiro twibishe nyagasani Yesu ageze i Yerusalemu aho yagombaga gupfira ikintu cya mbere yakoze ni ishyaka ry'ingoro y'Uhoraho ingoro y'Imana mbese yayisukuyemo abambuzi ngo mu ngoro ntari nk'ukwase turibuka ko afite imyaka 12 mbese ababyeyi be bagiye kumushaka ababwira ati ese ntimuzi ko ngomba kuba mu bya data nyine natwe tugomba kumva ko muri kiliziya aho musengera ni kwa data ni ku mana ukaza mbese wisanga kwa nyagasani Yesu Kristo niba ari ku cyumweru mbese waba utagiyeyo cyangwa se igishaka kukubuza kujyayo ukumva ko mbese bitoroshye utagiye kwa data utagiye kwa nyagasani Yesu Kristo kugira ngo harongere ibyishimo kugira ngo ahurire n'abandi mufatanye bibikimenyetso cy'ubumwe n'ibindi n'ibindi ibyo nibyo mbese ukumva ko bitoroshye umva ko mbese umuntu uza muri kiliziya muri shapeli nk'ahangaha ahantu nk'ahangaha mu butayu ukumva ko mbese ari iwawe ari kwaso wo mu ijuru mbese ukumva ko uza uhisanga ariho kandi mbese ubonera ubukiriro Yesu rero ni ukuyirukanamo abantu bahavunjiraga amafaranga abahacururizaga amatungo n'ibindi n'ibindi bavandimwe rero icyo tugomba kurwana nacyo turebeye kuri Kristo nuko tutagomba kujya imbizi n'ikibi ngo ikibi kibeho tukirebere abantu barenganya abandi tubarebere abantu mbese bagende bigira akara hakajya he nyine barimo bacura abantu bakabacura bufuni na buhoro bajya bate ngo tubirebere oya ntabwo tugomba kujya imbizi n'ikibi n'icyana twe tugomba kukirwanya impamvu nyagasani Yesu mbese yasohoye bariya abantu bari bashyigikiwe n'abafarizayi kubera ko babibonagamo inyungu ibyo byo gucuruza atitaye ku munabi wabo bavandimwe tujye twibuka ko n'abanyarwanda bagira bati agati kateretswe n'Imana ikagira gute ntago gahungabanywa n'umuyaga niyo mpamvu rero uhagarikiwe n'ingwavoma nyagasani we wagushyizeho n'ukubeshejeho ntukagira ubwoba igihe nikigira mbese nawe ugapfuwa uzataha usanga bakura mbere bacu mu ijuru muhabane iteka ryose ariko ujye umenya ko ushyigikiwe n'Uhoraho na Yesu rero ibyo byose ntabwo ari yitaye kuri iyo nabi y'abafarizayi ahubwo mbese yakoze icyo agomba gukora arwanira ishyaka ingoro y'Uhoraho igihe nikigera n'ubundi bazamutanga ngapfe bamuziza ko mbese yavuze ngo musenyi ingoro mu minsi itatu nzayubaka iburwitwazo ariko hagati aho ngaho akaba agomba gukora icyo agomba gukora nawe ugende natwe igihe mbese dutegereje kuzataha mu ijuru nuko tugomba gukora icyo tugomba gukora murabyumva niba ari ugusenga ugasenga niba ari kurwanya ikibi ukarwanya ikibi n'imbaraga zawe zose niba ari ubutumwa ugomba gukora rwose ukabukora wivuye inyuma Kristo Yesu akuzwe ibyo ugomba gukora ukabikora kugira ngo mbese uzatabaruke uri intwari haba abantu twumvishije mu isomo rya mbere ndetse uri intwari urebeye kuri nyagasani Yesu Kristo bavandimwe rero tukomeze natwe kugira intuza ishyaka nka ririya inzu y'Imana ni inzu y'isengesho ntabwo ari inzu y'abambuzi amagambo Uhoraho yabwiye ab'umuryango we bazaga gusenga bagatura ibitambo bakagira gute ariko mu mutima wabo harimo inzangano
umutima wabo harimo kurenganya, umutima wabo harimo kubeshya, harimo ingeso mbi n'ibindi n'ibindi, kandi mbese batanabyemera bavuga bati ni ntege nkeya byibura, basaba imbaraga kugira ngo babireke, bakumva mbese ko ari bwo buzima. Noneho rero Uhoraho nibwo yabatumagaho avuga ati icyo cya mbere nta kindi ni umutima wumvira kumvira ijambo ry'Imana, umutima mbese wiyoroshya baca bugufiya imbere y'Uhoraho, ugasaba imbabazi z'ibyaha wakoze, ugasaba gukomera ibintu nk'ibyo ngibyo. Noneho rero icyo gihe ugakubasha ukagendera mu nzira z'ubutungane. Usabe rero muri iki gitambo cy'Ukaristiya natwe gukomera kuri Kristu, turwane intambara ntagatifu, intambara y'ukwemera, kandi rero urugamba mbese Ruhoraho kubera ko na Shitani adasinzira. Umubyeyi Bikira Mariya aturi imbere, tujye mu by'ukuri tumwisunganya, sinezu nane namwe.